Shalom, shalom. Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Turashima Yera yatugiriye neza ikaduha uyu munsi, ikaduha amahirwe. Impamvu mbyita amahirwe nuko ijambo riratubwira ngo icyo dusigarije ikeretse no kugira ngo dutunganye ibidatunganyije. Rero ni amahirwe yawe, ni amahirwe yanjye. Imana yacu icubahiro. Turashimira n'iyi TV abayobozi bayo. Blessing TV ni TV y'umugisha, ni TV ivuga ijambo ry'Imana, ni TV ishigikira abakozi b'Imana. Mu by'ukuri rero tube turi hamwe, twumve icyo Imana idushakaho muri iyi minsi. Amazina ni Munyakazi Alexandre, ariko kenshi bakunda ku amazina yanjye bazi cyane ni Evangeliste Alexandre Honeste. Rero imbere ya byose reka tubanze dushima Imana kuko yatugiriye neza, namwe yabarinze, yabahaye uwo mwanya, nanjye yawumpaye, nihabwe icubahiro. Mana turagushimiye, uri Imana igira neza, uri Imana yadukunze ku buryo watanze n'umwana wawe ikineye kugira ngo uza kumwizera wese ntaze kurimbuka. Mubyeyi mwiza rero, ngiye kuvuga ijambo ryawe kandi Kristo niwe jambo, kandi ngiye kuvugana n'abana bawe. Mu izina rya Yesu Kristo dusabye marayika ushinzwe ijambo aze ariyobore. Kandi mubyeyi mwiza, uko warigenye uyu munsi, aba ariko risohoka, aba ariko rikiza, aba ariko ritabara, aba ariko rikura abantu mu kaga, aba ariko rihumuriza, uko warigenye niko rigomba gukorwa kuko uri Imana ishobora byose. Bana natwe rero tugirirwa neza nawe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye, ndi umupapa, umugore umwe, ndakijijwe. Impamvu mvuze ko nkijwe nta soni mfite zo kubivuga, kubera ko nzi icyo Imana yakoze ku buzima bwanjye. Ndi umupapa w'abana 5 n'umudamu umwe. Haleluya. Rero mu by'ukuri ijambo tugiye kuganiraho ni ijambo dusanga muri Matayo ibice 9 ku murongo wa 18. Turaza gusanga navuga ko hari umuntu wagize amahirwe, wagize chance, kandi iyo chance navuga ko uwo munsi ntago wari umunsi wiwe, ariko nawe aprofita mbese kubwa chance y'undi muntu. Amen. Turaza kongera kuvugana none ku buryo bwo kwicisha bugufi. Haleluya. Ku buryo bwo kwicisha bugufi turaza kumvamo izo nkuru nazo. Nanone tuze kumva ku nkuru zo kwizera. Yesu ashimwe cyane. Reka nyine kuganira kuri amagambo nsabe mwene data turi kumwe ku buryo yaza kudusomera kugira ngo tumve iri jambo ry'Imana. Haleluya. Navuze ko ari ijambo riri muri Matayo ibice 9 umurongo guhera ku murongo wa 18 turageza ku murongo wa 23. Mu gihe uri gutegura Bibiliya yawe, umuvandimwe nawe ari gutegura ijambo, kandi twizeye ko biza kugenda neza. Haleluya. Ndibaza ko mwese mwamaze kuhabona muri Matayo ibice 9 ku murongo waho wa 18 kugeza kuri 23, cyangwa tuguze kuri 24 ntacyo bitwaye. Matayo ibice 9 umurongo wa 18 kugeza kuri 24. Akibabwira ayo magambo, haza umutware aramupfukamira. Amen. Aramubwira ati umukobwa wanjye amaze gupfa. Aramubwira ati umukobwa wanjye amaze gupfa. Ariko ngwino umurambikeho ikiganza cyawe arahembuka. Ariko ngwino umurambikeho ikiganza arahembuka. Yesu arahaguruka amukurikirana n'abigishwa be. Yesu arahaguruka amukurikirana n'abigishwa be.
nuko hari umugore uri mu mugongo wari abimaranye imyaka 12. ngo nuko hari umugore wari mu mugongo kandi yarawumaranye imyaka 12. amuturuka inyuma akora ku nshunda z'umwenda we. amuturuka inyuma akora ku nshunda z'imyenda cyangwa z'umwenda wiwe, kuko yibwiraga ati ninkora umwenda we gusa ndakira. kuko yibwiraga ati ninkora ku mwenda wiwe gusa. Haleluya. ninkora ku mwenda wiwe gusa. Amen. Abaswahili baravuga nikigusa tu. Haleluya. na nitapona. Yesu arahindukira amubonye aramubwira ati mwana wanjye komera, kwizera kwawe kuragukijije. ngo nuko Yesu arahindukira akimureba aramubwira ngo mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukijije. umugore akira uwo mwanya. umugore ahita akira uwo mwanya. Yesu ageze mu muryango w'inzu y'uwo mutware, noneho Yesu ageze aho bamuhaye invitation, abona abavuza imyirongi n'abantu benshi baboroga. abona abacuranga, abona abarira, abona bavuza induru, abo bose arabareba. arababwira ati nimuhave kuko agakobwa kadapfuye ahubwo karasinziriye. baramuseka cyane. arangije arababwira ngo mube muretse gato cyangwa mumuvuye aho ngaho, kuko umukobwa ntago yapfuye ahubwo arasinziriye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. ndashaka kuvuga kuri aya magambo ngo baraza babwira Yesu ngo ngwino dufashe, umukobwa wacu yagize ikibazo, umwana wacu yagize ikibazo. nawubwiye ko nibuvuge ku muntu wagize amahirwe, wagize chance kubwundi muntu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. ngo nuko bakimubwira ayo magambo, Yesu ashimwe cyane, ngo bakimubwira nawe arazabwira intumwa ze, arazimwe ngo muje tujyana. Yesu ashimwe cyane. muri iyi minsi cyangwa muri kino gihe abantu benshi haleluya barimo barababwira ngo muje dukore umurimo w'Imana, akagenda rwihishwa kugira ngo aze kuganya wenyine cyangwa aze kugira favere cyangwa ikintu bita bese ishema. Haleluya. ariko Yesu arangije akora iki? abwira abigishwa ngo muje tujyane. Yesu ashimwe cyane. ngo nuko muri uyu mwanya ibaze, Yesu ni umwami w'abantu, ariko bamuha amakuru ngo ngwino. muri iminsi ko bimeze, iri jambo rirareba abakozi b'Imana. ndavugana cyane n'abakozi b'Imana, abamenye Imana, ab'Imana yabahaye umurimo, ab'Imana yahamagariye umurimo cyane cyane wo gusenga cyangwa kujya kubwiriza mu ivugabutumwa. muri iyi minsi barakubwira ngo ngwino ukabanza ukaka transport. Haleluya. ni ingenzi cyane, ariko ntago hariyo tugomba kugenderaho. Yesu ashimwe cyane. mu by'ukuri kandi hari n'abadavuga ngo ntago ndi bubwire abagenzi banjye aho ngiye kubera ko hariya ndaza kubona ikintu runaka, amaronko runaka. siko bimeze. Yesu ashimwe cyane. ngo Yesu arangije aca bugufi cyane, aramwumvira. Haleluya. hari n'igihe ugenda kuri office y'umushumba runaka kugira ngo umurebe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. waza utitwaye neza, waza utari mu modoka, waza ukuntu waza mbese waza uri hasi cyane ku buryo batabasha kumva. ngo ariko umutware yatumye abantu ngo muje umukobwa wacu. Haleluya. mutwamo ngo umukobwa wanjye afite ikibazo. Yesu mwaravuga ngo muje tujyane. Yesu ashimwe cyane. ndashaka kubaza, iyo baguhamagaye muri iyi minsi wowe ujya he? ujya gutabara, ujya muri loisire, ujya mu kwinezeza, ese ujya he? inzira zawe zimeze gute? ndimo ndashaka kongera kukubwira ngo iyo baguhamagaye muri iyi minsi, telefone ziguhamagara, muri iyi minsi abantu baguhamagara n'abantu bameze bate? muri iyi minsi abantu baguha rendezvous n'abantu bameze bate? muri iyi minsi abantu bakubwira ngo uzaze tujyane, muba mugiye he? ese umeze ute? uhagaze neza? uracyari ku isoko? Yesu ashimwe cyane. ngo Yesu arangije aca bugufi cyane. Haleluya. mukozi w'Imana, mwene data, evangeliste, mugenzi wanjye, apotre, bishop, pastor, duce bugufi cyane. duce bugufi. nta muntu n'umwe muri twebwe uruta Yesu
ngo ariko Yesu aragenda. Muri iyi minsi hariho imvugo ngo icyo gihe ngo nta modoka zabaga zihari, hari abari kwaka esanse kugira ngo bajye gutabara umuntu. Nimba ufite esanse birava ngo mu majya no mu mazi, haleluya, tugomba kuba turi tayari. Nimba ufite esanse, umuvandimwe atayifite nta kibazo, genda haguruka, ubundi Imana irajyana nawe. Ishobora gutanga igitambo mu nzira aho uri kugenda. Apotre tuce bugufi, bishop tuce bugufi, bakozi b'Imana tuce bugufi kugira ngo tubashe gukora umurimo w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Yesu nakuzuyaza, ntabwo yabanje kureba nimba umuntu atanga icyacumi. Ntabwo yarebye nimba umuntu atanga amaturo. No, kubanza gutabara d'abord. Yesu aragenda, ngo ariko anyuze muri iyo nzira ngo hari umugore, hari umugore wari umaze igihe, wari umaze imyaka 12 ari mu mugongo. Iyo ntekereje uburyo Imana yaremye abamama uburyo butangaje cyane, iyo bagiye muri cya gihe cy'iminsi 3 cyangwa 5, mu by'ukuri baba bangamiwe cyane. Imagine noneho umugore wamaze imyaka 12, umwaka umwe ufite iminsi 365 cyangwa 6. Ibaze noneho, ibaze izo depense. Ibindi bitabo baravuga ngo ibyo byose byari byaramushizeho, yari yarabitanze. Uwo muntu yari ameze gute? Tugiye muri calcul, nashaka winjire deep cyane. Tugiye muri calcul, amazi yakoreshaga ku munsi, yakarabaga inshuro zingahe ku munsi? Haleluya. Ndashaka mama umurikiye byumve cyane, bikurure cyane. Wa mukobwa uri kunyumva byumve cyane. Umara iminsi 4 bikakubuza amahoro, bamwe ntibajye no mu mirimo, bamwe bakaryama, ariko uwo mugore mugenzi wawe cyangwa umama yamaze imyaka 12, banza utekereze ibikoresho yakoresheje. Haleluya. Ugiye no mu mafaranga niho ubona amafaranga. Tuvuge nimba yifashisha twa tundi ababyeyi bifashisha cyangwa abakobwa twa buri munsi, yakoreshaga tungahe ku munsi, ushize mu mafaranga kagurangahe amafaranga yakoreshaga ku munsi, ngaho kuba none amafaranga uyakube n'ukwezi, uyakube n'umwaka, uyakube n'imyaka 12, umbwira ayo mafaranga wayabona. Umugore yararembye cyane, yaramerewe nabi cyane. Nawe ushobora kuba umeze nabi, nawe ushobora kuba umeze nabi, nawe ushobora kuba ufite ikibazo gikomeye cyane, ariko humura, umwami Yesu aracyari ku ngoma kandi aracyari gutambuka. Nawe wabasha gukora ku mwenda we, ubundi nawe ukakira igitangaza cyawe. Haleluya. Numva ndi gufashwa cyane, numva hari umuntu ndi kuvugana nawe, numva hari umuntu ndi kubwira amagambo. Wari umaze iminsi uri ku buriri, wari umaze iminsi utajya hanze, wari umaze iminsi ubuza amahoro, wari umaze iminsi uremerewe cyane n'ikibazo gikomeye cyane, ariko Yesu ari tayari. Yesu arimo aratambuka. Yesu kwibaza ngo Yesu ari muri no jambo aho urizere, ngure mu mama arizera, arangije aragenda. Haleluya. Warangije agenda gahoro abaturuka inyuma. Impamvu yabaturutse inyuma nuko ntabwo yeremerewe kujya mu bantu, bari baramuhaye akato, bari baramushize ahandi hantu. Yari afite ikibazo gikomeye cyane. Nawe byumve mwene data, iyo aza kuba kino gihe abantu bakoresha amazi ya robine, ibaza ayo mafaranga. Ndashaka kugira ngo bitekerezeho cyane. Ndi kuvugana cyane n'abakobwa n'abamama ndetse n'abapapa bafite abagore. Izo depense zose ndashaka kugira ngo ubyumve cyane. Ayo mafaranga uburyo yanganaga, ibyo bikoresho bya buri munsi, ibyo bikoresho bya buri saha yagiye akoresha bene data, yagiye akoresha bene. Bitekerezeho cyane, shaka kugira ngo ubyumve. Ngo arangije aza igira inama, araza akora ku mwenda wa Yesu. Amaze gukora ku mwenda wa Yesu ngo nuko yakira igitangaza. Ngo Yesu arangije ngo aramureba, aramuhindukira aramureba. Haleluya. Ndakubwira cyane, ikibazo cyawe kiratuma Yesu akureba mu maso, ikibazo cyawe kiratuma Yesu mwongera kurebana, ikibazo cyawe kiratuma Yesu akubwira ngo mwana wanjye, ikibazo cyawe kiratuma Yesu akubwira ngo humura, ikibazo cyawe kiratuma Yesu akubwira ngo
mwana wanjye kwizera kwa kuragukijije. Haleluya. Akiri igitangaza cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Nawe wizere muri aka kanya. Wowe wari umaze iminsi uri ku miti, izere muri aka kanya urakira igitangaza cyawe, kuko Yesu arahari live. Yesu arahari mwene data. Yesu arahari kandi araguhamagara, ngwino nawe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Uwo mugore ntabwo yari kuri gahunda ngo ariko Yesu amaze guhanyura, Yesu ari kunyura muri iyo nzira ngo uwo mugore nawe araza. Yesu yaragiye kuri randevu yo gukiza umwana. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kongera kuvugana n'abavuga butumwa cyangwa abakozi Imana muri rusange. Ntabwo ari kubera ko wanditse list uyu munsi y'abantu uri bwakire. Haleluya. Ntabwo Yesu akora muri logique. Ushobora gupanga abantu batanu uri bwakire, ariko hakaza undi kandi uwo ngo ni wari umugisha uwa gatandatu utari ku murongo kuri uwo munsi, Yesu akaba ariho akorera bene data. Yesu ashimwe cyane bene data. Haleluya. Ngo arangije aragenda. Igitangaza kimaze gukora iki? Kimaze kuboneka. Igitangaza cyo mu nzira. Igitangaza cyo mu nzira. Haleluya. Target yari kugera mu rugo kugira ngo azure umwana, ariko haboneka igitangaza kuri wa wundi ufite ikibazo, yize yakora ku mwenda wa Yesu. Ntabwo byongera gusaba cyane ngo wirukanke inyuma y'imisozi, ngo ugende cyane cyangwa ngo umukozi w'Imana gukoreho. Nawe ubwawe banze izere ijambo. Ubwo Yesu arimo aratambuka muri iri jambo, izere muri aka kanya ubundi wakire gukira kwawe. Bwana Yesu asifiwe. Ngo arangije aragenda agera kuri uwo mutware, ngo asanga abantu benshi barimo bararirimba, abandi barimo bararira. Haleluya. Mureke mvuye kuri kano kantu. Ubundi iyo umuntu yafushije haba hari abantu bababaye koko, bafite ikibazo ko babuze umwana, bafite ikibazo ko babuze umuturanyi, ukumva bagize agahinda kenshi cyane. Ariko haba hari n'abandi, haleluya, bari gusekera mu mitima yabo. Ariko nubwo bari guseka, Yesu arahari kugira ngo igitangaza cyawe cyakire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo nuko arangije hageze arababwira ngo muveho, mube muretse. Haleluya. Hari igihe kirageze kugira ngo babandi bose abaririmba, abasheka, abo bose babanze bacicike, ubundi Yesu agakora. Haleluya. Hari byari biri kugusakuriza byinshi cyane, hari byazaga mu matwi yawe byinshi cyane, hari amakuru wumvaga incamugongo, hari amakuru wababaza umutima wari uri kuma muri iyi minsi. Ariko Yesu aravuze ngo naceceka, ayo majwi naceceke. Numva wasubira kuvuga ngo wa majwi we ceceka, ntago nzafa ahubwo nzarama. Haleluya. Kuko Yesu ankunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayo majwi yabwire, ayo majwi ya kanseri yabwire, ayo majwi ya diabete yabwire, ayo majwi y'ubukene yabwire. Izere Imana. Yesu arimo aravuga ngo nimuceceke. Ayo majwi naceceke kubuza amahoro, naceceke muri uyu mwanya, naceceke mu izina rya Yesu. Nanjye ndabivuze ngo naceceke, ubundi wakira igitangaza cyawe. Haleluya. Itandukanye n'icyaha, itandukanye n'icyaha, ubundi wakira igitangaza cyawe. Cyabugufi, ubundi wakira igitangaza cyawe. Izere Imana, ubundi wakira igitangaza cyawe. Yesu shimwe. Ngo nuko Yesu arangije yinjira muri iyo nzu. Haleluya. Ndakwifuriza Yesu kwinjira iwawe mu mugoroba. Ndakwifuriza Yesu kwinjira mu byawe muri uyu mwanya. Ndakwifuriza Yesu kuyobora ubugingo bwawe. Ndakwifuriza Yesu kuyobora ubuzima bwawe. Ndakwifuriza Yesu kuyobora urugo rwawe. Wari ufite ikibazo mu rugo n'umutware, ndakubwira muri uwo mugoroba ngo reka Yesu yinjire ayobora urugo rwawe. Wari ufite ikibazo cya minerva, uri kwibaza ngo bimeze bite, dore amezi ageze bari kuguhamagara. Haleluya. Ndakwifuriza ngo Yesu yinjire mu byawe muri uyu mwanya. Haleluya, haleluya. Reka umutima wakire, reka umutima wakire. Cyabugufi, cyabugufi, ubundi Yesu yinjire muri wowe. Emera Yesu yinjire muri wowe, emera Yesu yinjire mu byawe, emera Yesu akuyobore, emera Yesu agukoreshe,
emera ngo Yesu arinjira. Amaze kwinjira, haleluya, ngo arangije aha n'amakuru abantu arababwira ngo umwana ntacyo yabaye, ahubwo umwana arasinziriye. Haleluya, ibyawe ntago byapfuye ahubwo birasinziriye. Humura, ibyawe ntago byapfuye, business yawe ntago yapfuye ahubwo irasinziriye. Abana bawe humura, barasinziriye, umugisha wawe urasinziriye. Muri uyu mwanya Yesu agiye kuwukangura mu izina rya Yesu Kristo. Nanjye ubwanjye ndabisubiramo, reka byari bisinziriye mu rugo rwawe, reka bikanguke mu izina rya Yesu Kristo. Wari ufite za promese nyinshi, reka Yesu azikangure muri uyu mwanya. Haleluya, haleluya. Wari warabuze dokima zawe, reka Yesu yongera azikangure. Uradepoza ahantu henshi bikanga, reka Yesu akangure dokima zawe. Haleluya. Mureke mabwire bene data, iyo umuntu ari maso ntabasha gusitara. Iyo umuntu ari maso areba iyajya. Iyo umuntu ari maso amenya icyo gukora. Ariko benshi bari mu bushomere kubera ko ibyabo byarasinziriye. Ariko muri uyu mwanya, ndavuga muri uyu mugoroba, reka Yesu Kristo injire mu byawe, byongere bikanguke mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Nuko muri uyu mwanya, uwo mwana ngo ahita akanguka. Haleluya, ngo ahita abyuka aho ngaho, maze habaho guselebura. Reka muri uyu mwanya utangira ushima Imana. Haleluya. Umva, reka dufatikanye muri uyu mwanya ushima Imana ko Imana ikanguye ibyawe. Ushima Imana ko akiri igitangaza cyawe. Yesu asante. Reka dusengane. Bya bindi byari bikugoye byose bishire ku ruhande. Izera Yesu, mera nk'uwo mugore wakoze ku mwenda wa Yesu gusa, nawe izera ijambo. Yesu ari muri no jambo turi kuvuga. Iri jambo tuvuga ni Yesu ubwe, ni uri kwinjiramo. Haleluya, ni Yesu uri kumva muri uyu mwanya. Iri jambo ri kugera mu matwi yawe, ni Yesu uri kwinjiramo. Izere muri uyu mwanya, dusenga Imana. Cha bugufi dusenga Imana. Ongera utekereze depense nyinshi wakoze. Watanze za ruswa nyinshi ngo ubone akazi. Wadepoje henshi mu ntara zose. Ndetse wagiye applyinga no mahanga bikanga. Ako dosiye zawe zari zisinziriye. Kandi reka nkubwire mu gihe izo dosiye zawe zitarakanguka, reka nkubwire yuko hari ikindi gitangaza ugomba kwakira hagati. Haleluya. Uri tayari mwene data? Dusenge. Bohora umutima wawe, dusenge. Cha bugufi dusenge. Hari Imana ibohora, hari Imana ikiza, hari Imana itabara. Reka icyaha nigisa nacyo, ubundi wizere Imana, ubundi ubabarirwe muri uyu mwanya, ubone igitangaza cyawe nk'wa mugore. Haleluya. Mana, turagushimiye. Icyubahiro ni cyawe Kristo. Uri Imana ikiza, uri Imana itabara, uri Imana ibohora, uri Imana igira neza, uri Imana ateme mu shusho yawe, uri Imana yadukunze, uri Imana yatanze umwana we kinege, uri Imana. Haleluya, haleluya. Yesu asante. Turagushimiye mubyeyi mwiza, wakunze umwana w'umuntu, urazi utanga umwana wa kugira ngo kiremwa cyawe utekanyira ibihe kidatakaza ubumana bwacu. Yesu shimwe. Ndakwereka mushiki wanjye ufukamye. Mwami Imana yacu, reka ikiganza cyawe kimukoreho. Ndakwereka uriya mwene data wicaye ku buriri, wabonaga ibibazo bibaye byinshi. Reka muri uyu mwanya ineza yawe umugereho mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwereka abari kwa muganga bagwaye indwara zitandukanye, reka bakire igitangaza cyabo nka wa mugore mu izina rya Yesu Kristo. Humura. Nubwo umaze igihe kuri uburiri kwa muganga, humura. Nubwo umaze igihe mu bibazo, humura. Nubwo umaze igihe utabona imirimo, humura. Nubwo umaze igihe utarya neza nk'uko ubishaka, akiri igitangaza cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Yesu aravuze ngo ibyawe byari bisinziriye, ngo ntabwo bisinziriye, ahubwo muri uyu mwanya birakangutse. Ibyo abantu babonaga ko byapfuye birasinziriye, Yesu arabikanguye mu izina rya Yesu Kristo. Yesu arabikanguye mu izina rya Yesu Kristo. Akira igitangaza cyawe, akira gukira, akira gusubizwa mu mbaraga z'Umwuka Wera. Turasenze muri uyu mwanya kugira ngo muri uyu mwanya wakira igitangaza cyawe. Yesu asante. Tenda muujiza, tenda ishara zako mu izina rya Yesu Kristo. Rabi, urakoze Papa, urakoze Jehova. Nushigwe hejuru Mwami Yesu, turakunezerewe. Urakoze kumvishe gusenga kwacu.
mu izina rya Yesu Kristo. Shalom shalom. Mwa muri kumwe na Evangeliste Alexandre Honest.